Si mu mugoroba ushyitse ngize amahirwe yo guhura na Kirenga Safin cyangwa se abantu benshi bamuzi muri filime zitandukanye nangiye gukoresha izina ryo muri filime ariko kubera ko yakinnye nyinshi ntabwo wamenye iryo uvuga. Tumusanze ku kazi aho akorera ariko nubundi amasaha yo gutaha yararangije akazi byadusabye umwanya munini kugira ngo abanze asoza akazi. Kirenga umeze gute? Meze neza cyane. Wow, niyo unaniwe ubusa neza. Iyo ukora ibyo ukunda ntabwo unanirwa cyane ngo uhinduke. Wow. So ngusanze ku kazi ariko mbere yuko wenda tuza ku kazi nari nanjye n'introduza ko uri umukinnyi wa filime uzwi muri filime nyinshi cyane wakinnye mu zihe nyibutse? Ni nyinshi. Izamenyekanye kurusha izindi? Nka Seburikoko. Ukinamo witwa? Kantengo. Kantengo. Kariya kazina karafashe. Kantengo. Ariko karafashe. Ni menshi mu nzozi filime. Inzozi nayo ukinamo? Okay. Sakabaka? Nasakabaka nakinnyemo, nakinnye amafilime. Cyari ukiri mutoya. Sakabaka? Yego. Nayo turi buze kugaruka muri sinema, urugendo rwawe muri sinema byari bimeze bite? Now, naje kugira ngo abantu banjye cyangwa se abantu bakoze subscribe kuri Gye Kaca babashe kugira amahirwe yo kumenya Kirenga Safin. Ni umwe mu bakinnyi bakunzwe, ibyo ni umwe mu bakinnyi bakunzwe, ahantu twigeze kujyana n'abandi bantu mbona uburyo audience mu cyaro ufite ari nini, ndavuga wow, ni freshe. So, umuntu avuze Kirenga Safin, umuntu utakuzi, umuntu ukubona gusa muri sinema, wamubwira gute? Wavukiye he? Wakuriye he? Tubwire gato ku bwana bwawe. Okay, urakoze. Nakuriye mu ntara y'Iburasirazuba, naho navukiye. Yego. Niho nakuriye, niho nize primaire. Secondaire nyiga Iburasirazuba naho, ariko turakomeza kwirangiriza aho bita Igitarama. Yego. Mpava njya muri infirmieri nabyo munsanze ndi mu kazi kabyo. Yego. Ego. Ariko infirmieri nayo niyize ikibungo hariya ku bitaro neza kuri hopitali hari ikigo cya segonde niho hari infirmieri nubwo irahari kaminuza yayo. Wow, urugendo rwawe waruhiniye Iburasirazuba. Iburasirazuba kabisa. Ni sawa cyane. Ni nabyo wize muri segonde? Wow, uranabikomezanya n'uyu munsi nibyo ugikora. Reka noneho ninjire nko muri sinema, sinema wisanzemo gute? Uri umuganga, nta nubwo abantu benshi bayidaho bari bazi ko uri umuganga cyangwa se umwe infirmier, menye ibanga, noneho mu gusanze mu kazi. Bya sinema byaje gute? Wenda abakunzi ba sinema gusa, wenda inshuti zanjye zirabizi. Bo barabizi. Aba sinema ni bo ndi kubwira n'ubundi. Ego, n'ubundi ko kurabwira abakunzi ba sinema nibyo, hari abatabizi. Okay. Ibyo sinema byaje gute rero? Sinema rero nanjye kuntu byarangwiririye, navuga ko ari nk'ibintu byangwiririye. Yego. Kuko naba mbeshye, hari ukuntu wenda ujya wumva nk'amateka y'abantu ukumva ngo nakuze ndi umwana ureba filimi ugira gute. Njyewe hoya. Ariko nshubije inyuma nanone muri primaire, sinzi niba mwebwe byarababagaho, wenda bigaga i Kigali. Nanjye aho nize si Kigali. Narahasore. Hari ukuntu twagiraga isomo ngo muzike. Yego. Njye rero nakuriye muri miriye itanyemerera kuririmba. Yego. Wenda simbizi, wenda iyo nza kuba narabitangiye ndi umwana ari kubimenya, ariko umwana urabizi ko miriye akuriyemo nyine. Ibyahasanze n'ibyafata. Yego. Ntabwo yanyemeraga kuririmba. Noneho muri primaire hari ukuntu habagamo muzike, umuntu akajya imbere akaririmba, nta ndirimbo n'imwe narinzi, n'imwe mu buzima, n'imwe. Noneho nkumva ko ngomba muri njyewe wa mwana utekereza ati ariko nanjye ngomba gushaka amanota. Mfata utwana ko tugenzi twanjye dukobwa, tukajya inyuma nyine tugategura akantu k'agakino k'agasketch. Ariko mu by'ukuri ntabwo nari nzi wenda ngo ni angle ya filimi cyangwa teatiri cyangwa ntabyo nari nzi pe. Gusa numvaga hari akantu ngomba gukora nanjye bakampa amanota. Rero nari mfite ukuntu wenda ndimo umushapu niko navuga cyangwa nyeributse. Nubu niko biri. Wari ukerebutse byatari nyine nari mfitemo kuta. Ntabwo wari shaye? Ntabwo nari shaye. Yego. Natekerezaga nyine ngomba kubona amanota, ngomba kuyabona gute. Ngafata abo bana tukagenda. Ikimbabaje ni uko muri iyo timu yose umenya ari njye wavuyemo gukina filime. None ntabwo wabaorganiza. Tukajya ku ruhande ugasanga rimwe na rimwe nari mfite agatare nk'ak'abahungu. Yego. Nigize nk'umusore gutereta n'umukobwa. Njya mbyibuka cyane, nabo bajya babinyibutsa.
abana twakoranaga babaye abantu bakuru yego noneho tukagakoraga kabaka nganagahimbana nagahimbaga tukagakoraga kabaka keza noneho ugasanga n'ikigo kiragakoze harukuni yo wakoraga akantu keza tuvuge uri nko mu wakane cyangwa nk'umwarimu wa magatandatu muze mu nyinire uwo mu wakanga nyine umukumba nyine kabaye keza kakunzwe tukabona amanota nkomeza gutyo gusengeze muri troncome nisanga none muri miriye ndu muntu uri utuje cyane ntago mbise ikintu byaje guhinduka ngeze muri troncome sinzi niba uko nize mu kigo kirimo abantu babashapu cyane noneho nisanga ngiyewe ndi nk'abantu twiganye muri troncome ya anambonye muri cinema avuga ati ni wowe ko nari ntuje yaba ari wowe kire ibira bintu biwaje kubijyamo gute kuko nisanze niga ku kigo kiri abana b'abanyamujyi benshi babanyamujyi pe bazi ibintu by'ama spectacle bajya mu makrabu bishyushye numva nyine ngewe ntangira kwitinya cyo gihe naritinyaga yego ntago iyo mpano muri troncome nigeze nyibyaza umusaruro noneho ngiye muri sego muri sec experier muri infirmière infirmière sasa niho byatangiriye infirmière ngira ngo abantu baranabivugaga ko higamo abantu biga bacika bakunda kwiga baburuka noneho nisanga mu kigo cy'abantu biga koko ariko hakaba hajya nk'utwo twa boom n'ibiki sinzi nkabona nyine ntago ba ngewe narimvuye mu kigo cy'abantu babizi cyane noneho ugasanga nshatse kwigana baba ndiho narimvuye nigisha bagenzi banjye bo twigane muri infirmière nanjye nyine ndabikora ubwo rero ko naje muri cinema nari ndi muri stage muri farumasi mu mujyi inaha Kigali umwe muri baba twiganaga muri infirmière yego ahura na timu y'abantu bo muri cinema imusaba abakinnyi yari umumama icyo gihe twaniganaga ari umumama bamusaba ko bashaka gukora groupe ni nka groupe ngo bakore amafilimi bamusaba bati buri wese uziranye n'umuntu wabasha kubikora ahita nyibuka urumva ko muri infirmière nabaye umushapu ndabigerageza akazaga nkora antisida tukabamo ibintu by'ibiki utuntu nk'utwo nyine noneho arampamagara nari ndi no muri farumasi nakoze uwo munsi nari ndi muri stage arampamagara barazana n'abandi barambwira ibyo bashaka mu by'ukuri ntago nako kugira ngo nari nzi ngo ni filimi cyangwa ni nari suze mfomu numvaga nyine ni ugukina mbigendamo gutyo sha filimi ya mbere nakinnye mana niyo nyirebye numva isoni zinyinshi yitwaga gute yitwaga amapingu y'urukundo yigeze isohoka yarasohotse ego ko cyane iranahiting mu buzima okay urumva ariko iyo mbonye acting yayo mbona koko nago nenze ibyari byo icyo gihe utari wayirenga iyo filime baguhembya ngahe bamembya ngahe burara kuko iyo nza kubaza amafaranga ya mbere wakoreye muri sinema ubanza ujya ari kukubwira ngo ufatirane aho ngaho nakubwira kuko ndibuka ko icyo gihe ku munsi twa niba nibeshye baduhaga 15 mili par jour wow umunyeshuri byari muri kangaho ego hashize igihe burasinywa 2012 na gatatu aya mafaranga ari menshi icyo gihe ku munyeshuri uri muriga utarakora amafaranga yego ntago yari amafaranga make ntago yari make biranandyohera byatari uryoherwa n'amafaranga cyangwa uryoherwa n'ibyo wakina impande zose byarandyoheye ari amafaranga arandyoheye gukina sasa ntabwo naryohewe n'ibyo nakinnye mu by'ukuri ngo kuko ntabwo nari nzi ngo nabikoze neza cyangwa nabikoze nabi ahubwo naryohewe n'ukuri publiki byakiriye n'ukuntu gusohoka mu mvaho batashye usanga ni umunsi nashobora kuzibagirwa yego urumva twarayikoze tumaze no kuyikora dusubira ku ishuri ntago nari nta smartphone wari ufite ntayo pe ahubwo nyuma nigeze gusanga harakaro nigeze kujya tujya muri lab ku ishuri lab nyine ahantu twigira hari computer twigiragamo habaga hari utumaneke bimaneke abantu biga ibintu bya biochimie ababyanye na biologie cyangwa nasindi barabizi cyane nyine hari ama pratique mukora ku mamaneke
sanga akamanekin kamwe bakanditse izina ryanjye nga actrice banashyize actrice bari bakubonye wow uwo munsi nari natwitse mu kigo hahi ntago nenzi ibyari byo ariko urumva abana bagiriye umugisha wo kubona amafilimi bari bayibonye yego sanga banditseho ngo actrice fina hari ukuntu nyine hari agasigno kanjye kuba fina noneho ntabwo nahise mbibona class yacu twagiyemo turi kwiga nyine umuprof ari kudusobanurira nkabona abantu bari kundeba baseka abandi babaseka ndebye mbona bari baditse ku kirenge gutya nka actrice film ako kamaneke mu by'ukuri koko ushubije amaso inyuma koko ubonaga dusa okay urumva yego birandakaza nanababwira nabi ninde wabiki byose wanditse ako nyuma nicaye sanga ni hit ubundi se abantu bose bamenya ko nyina filime birandyohera icyo gihe ubwo buzima bwarandyoheye ikindi nuko icyo gihe iyo filime isohoka iyo filime isohoka byasutse mu mvaho ni igihe amafilime yaratangiye ko ntabwo byari byaramenyekanye cyane amafilime mu Rwanda hari hari ibigeragezo by'ubuzima za filime nyine urumva iyo filime yasohokaga wabaga nyine ibinyamakuru byarandikaga ibintu byose noneho bidasohoka mu mvaho ufite iyo filime twe twakiranyemo n'abanyamakuru benshi bo muri iki gihugu bakora ku maradiyo atandukanye noneho bayiha promo bari promotinga cyane batwandika mu mvaho iyo mvaho narayiguze menya amafaranga nahembwe muri iyo filime warayiguze imvaho ndagura imvaho ndangije ngenda ahantu nakoraga stage ofisi yose ndagenda ndasirikira urabona ahari izina ryanjye nyine bashyizeho amazina nkasirikira ahari izina ryanjye naratetse ndicecekera bakazajya bera nyine nagerageza uburyo ariko niyaranje ku buryo bari bubona izina ryanjye ibintu birashyuha nyine birahinda urumva byari nk'ibyishimo ufite success nagize icyo gihe kuri iyo filime ni ukubona abantu bari kuvuga ngo twakubonye twakubonye mu mvaho twakubonye none hari uwambwiye ngo twakubonye ku kinyamakuru bw'inyarwanda ndavuga Nyagasani ndamenya ahantu mpagera ni hago nzi ko bindira mu binyamakuru basacinge ngo ikinyamakuru bakireba gute nuko nyine byagenze urugendo rwanjye rwa sinema rutangira uko ngenda nkora no mu zindi zitandukanye wow kora no mu zindi zitandukanye umaze gukora muri filime nyinshi cyane uyu munsi ugaragara muri Seburikoko nk'uko wabivuze ugaragara mu nzozi n'izindi nyinshi nyinshi cyane Imana imeramo n'umugisha ukaba n'umwe filmier wabonye n'ama ubita wa dizingahe izanjye ku giti cyanjye tutashyizemo n'amafilime nagiye izawe ku giti cyanjye ndumva ari eshatu wow ntabwo ari nkeya mu bihembo bitangwa mu Rwanda kandi bikurikiranye wenda nuko hagiye ni nawe kwanza uheruka igikombe cya Rwanda best actress n'umwaka wari wabanje iyo nguni wow urumva ubihuza gute n'akazi kubwe mfirimiyeri kubona ko ntabwo kaba koroshye by the way kasaba kuba kugira umuhate umurava ubihuza gute no gukina filime ibintu byose rero iyo umaze gukunda ibintu ushiduka byabaye ntago nta kimwe kimbona pe icyo kibazo umbajije n'abantu dukorana ku kazi muri kariyeri medikali barabimbaza biriya bintu bishobora ute no mu kazi mu by'ukuri ntago ndasiba akazi kubera nagiye gukina nta nubwo ndica poroje y'umuntu imyaka yose maze muri sinema pe abaproducer twakoranye ngira ngo barabibona bavugisha ukuri nta muproducer ndicira akazi ke kubera ko ufite akazi kandi urabihuza bigakunda kandi ni ukuri ntabwo ndagira iretire mu kazi cyangwa ikindi kintu ngo wasibye akazi kubera ko ibyo ngibyo rero bisaba kwiporogarama kuko nkatwe urugero tuvuge wenda nk'ubu ngubu nabone nijoro ndi ku kazi ejo nzagira off ningira off rero ya off yanjye yo kugira ngo njye mu buriri ryame mba napanze n'umuproducer amubwira ati ngewe rero disponibilite kuko aka kazi kacu dupangaho rero uyu kwezi
ubuzingu itariki ninza rizamu itariki ninza kuramanywa itariki ninza bamfite off nyine ubuzi timetable yawe y'ukwezi icyo gere muri timetable yawe y'ukwezi niho uremuza recuperation zawe nange ngita mvuga n'aba producer niba ufite projet ndakubwira nzaboneka date ni tukabikorana neza rwose no muri weekend yo ntakoze nkajya gushootinga nkajya mu kuri set ndabihuza rwose kandi bikagenda neza très bien ni fresh bya hatari hanyuma muri cinema niho uyu munsi ndibwibande cyane hari igihe wigeze ugira ibihe byiza ukavuga uti wow wa muntu nahoze ntekereza cyase wa muntu nshaka kuba we ndabona birikoza hari habaye iki hari ryara rero cinema nayigiremo umugisha nokuri ni nacyo kinera imbaraga buriya hariho igihe nigeze nange kucira ngavuga atari ku bintu bibiri bizagenda gute kimwe kizatuma ikindi kibangamirwa ariko hari igihe imana iguteza nk'imbaraga cyangwa kumotiva bura imana nitanga impano ikaduha n'inzira zo kuyikoresha yego nagiremo umugisha nk'ibihe by'ama award ndaryoherwa nkumva ngize courage kavuga noneho niba bigenze gutya reka none nkomeze nkore ubutana nanone nanone hariho nigeze njya gukina filime muri Kenya Mombasa naryohewe n'ibyo bihe nyine nafirinze kuba umwactrice ibyo bihe nago nabyibagirwa kuko nakiriwe nk'umwactrice ukomeye ndatinga bigenda neza nyine numva ngize agaciro cyane numva nakagura imbago nkajya imana imaye n'ibindi bihugu nagenda gukora ikindi hari film nigeze nyinamo yitwa Shady Commitment ni nayo nahawemo award ejo bundi yego muri 2020 nagiremo ibihe pe ndavuga wow ndumwatise kabisa nyine hari set ubaho set zose ziraryoha ni ukuri pe gukina nyine n'ubuzima ubamo ukumva unabuhagaritse n'icyumweru cyangwa n'ukwezi ukumva urabikumbuye ariko hari ahantu uvuga uti kabisa ngaha ndaryohewe wenda bitewe n'ubushobozi ubwo ndavuga nyine mu buryo buri finance baguhaye agatubutse ok niyo seti uburyo ba nyine bakubashye uburyo ba reception baguhaye umva ukavuga uti ewane kabisa ibi bintu iyaba byakomezaga bigakomeza n'izindi kampani n'abandi ba producer twakubaka ikintu gikomeye nararyohewe vraiment no muri team Sakabaka nararyohewe yari iyobowe na nyakwigendera Rwasa Dennis yari team iryoshye cyane na Seburi Koko Sasa Sebu ni nko mu rugo hari aho ni nko mu rugo mwakoze famille umundi ni famille nta n'ubwo ndi ubitekerezaho cyane kuko ni famille ubabona ari abavandimwe ushiduka nyine nkakura nita rurinda ngo muyomba n'ubundi muzima sanga muhamagara muyomba okay good niryari ushaka kuba warabonye ibintu muri cinema ukumva ucitse intege ukavuga kubera iki ibi bintu wazabireka hari igihe kigeze kikubaho kimeze gutyo ukumva bigucitse intege hari ibyari habaye nyine hari igihe oya ndabyibutse nanitiranyije hariho igihe hari umwaka niryarira 2019 hari filime nigeze nyina nyikina nka 2017 2015 maze kuyikina ntiyasohoka yari filime ijyanye no bavugaga ku bantu bafite ubumuga bwo kutavuga yego kuko nakinanaga n'abantu bafite ubumuga bwo kutavuga njye mbasha kuvuga nishinzi cyane nyine nactinga ukuntu ndwanya abo bantu urabona bari barimo barwanya ihohoterwa bakorerwa mu kazi ari wowe ubahohotera muri iyo filime none ndi mu bantu babahohotera n'ibindi none boss wa company nakoragamo naramukundaga noneho ubwo ndagira ngo usobanure iyo filime nkubwire nyine ibihe nyuma yanteye kuba ntabwo nishimiye ibyo resulta zavuyemo bituma numva nshatse no kuva muri cinema ariko ntabwo byabaye igihe kirekire ubwo natingaga nkundo nshaka kumubuza wa mukobwa script ukuntu bari bayanditse yego ushaka kumubuza wundi ufite ubumuga
tujya mu bintu bibi ngo bapfumu kuroga urikumva ibyo bintu yego ariko ndi gukina ntacyo byari bibwiye kuko ngiye ndi umwatrice uretse wenda rore zinyuranyije n'ukwemera kwangiye kwitorero n'umuco nyarwanda naho ndiye ndi umwatrice ibintu numva bitabangamiye umutima wanjye ndabikina icyo gihe nabikinaga rwose nezerewe nakibaza cyane ko aruzi na message ishaka na message yari nziza cyane niyo filme kabisa ni nziza yego noneho nyuma ntago yigeze isoka hanze hari filime dukina n'izisoke hanze nyinshi ngenda nge nyinshi cyane buriya mu mafilime nakinye amenshi nayo atarasohotse hanze wenda bashaka kujya mu festival nayo gukoresha marketing ahantu runaka ibintu nk'ibyo nyine yego noneho ntiyasohoka umuntu umwe mu bo twakinanaga agira ashaka kugira opportunity yo kugira ngo yerekane ko yari mushyashya ntago urasanzwe akina opportunity kugira ngo yereke ahantu ko yigeze akina yaka ashaka kwaka ya filme nka ngutrera cyangwa iki barangije sinzi uburyo babimuhayemo gusa byasohotse ari audio ari atari video yego amashusho atari amashusho atarimo sinzi niba barayimuhaye kuko nyuma naje kugirana ikiganiro na nyirayo kuko nari nababaye cyane bituma nyine ansobanura uko byagenze turanabarana ngiye ngira umutima wababarira cyane irashira I know ndabizi ko ibintu nyine ni ibintu bisanzwe ni ibintu bishaka kubaho noneho hahantu yo hasohoka ya voice note bimeze nka voice note cyangwa audio yego turi kubwira abakobwa mu bapfumu tujya mu bapfumu umusore ibintu bitarisa neza ariko bisohoka atari mu byo kwa bisohoka ari video byari kugaragara kwa filime birasohoka abantu barabikwirakwizanya simbizi nawe bati fina ajya mu bapfumu induru ziravu umuntu yanyoherereje fina usigaye ujya mu bapfumu oya umuntu yanyoherereje ayo makuru yangezeho uravugisha ukuri yego utabimbwira ibyo bintu yego yego yarasirikiye cyane yego noneho umuntu abinyoherereje umva ijwi ni ryanjye ndavuga ijwi naranamwandikiye ngo bise si njyewe ni ukuri umuntu abinyoherereje ntamubajije ngo si njyewe ati ni wowe ati yo kirenga uzi ko uri umwami usenga njye ndasenga ubu bahe iki gitumye ugiye gushakira umugabo mu bapfumu ubwo ndi kukubwira ibyo bihe nyine nagize nkumva ncitse intege ariko mita koko iyo uri kumva ikintu uhita wumva aho byaturutse nkanjye nk'umuntu wabikinnye mita nibuka sikiti nta filime ubu nahita mita mbyibuka yego mpamagara nyiri filime ndamubwira ndakurega pe nari mbabaye pe cyane ariko kuko nawe itekereza icyo kintu cyo kugira filime niyo yasohotse warayikinnye usinya kontra n'umuntu birarangira reba demiri kenze bisohoka menya demi ntabwo niba uko umwaka byasohotsemo neza ariko byasohotse nyuma byaranarenze yego ndavuga filime niwe yisohoye urangije ukora nyine tubivugana ansaba imbabazi ambwira ko atazi ibyo ari byo akora nawe ushaka kuko nari ndi seriyeze nari mbabaye ahamagara nyine kora inama bigera kuri wa mukobwa finali wagasohoye atubwiza ukuri atubwira nta bugome nari mfite atubwira impamvu ko yari opportunity yabonye ahubwo agashaka kwerekana ko yakitinga mu by'ukuri uwo mukobwa niwe twari turi kuvugana twari turi twazi kwakitinga numva ni ibintu gusa icyo gihe nyine numvishe mba ntabwo ati ibi bintu nagiyemo kwiri ejo bitazana no mu bintu bibi ejo bitazana isura mbi njyewe urumva ngiye mba no muri kariyeri medikali yego hari indi sura yanjye mba ngomba gukipinga yego yo ku kazi gasanzwe yo ku kazi kuko ndi umuntu ufasha abandi mu bijyanye n'ubuzima ibaze no kumva muri ibyo aho hantu niho ntishimye ariko nanone nyuma nza kumenya ntizamvune wa mugani mujye muvuga ngo z'abahanzi ariko wa mugani nzahora nishima ejo nafashe award ndanezerwa ejo bundi nabonye iki kuki niba mbibayemo nta kumva kuko ari zambonere z'akazi yego birashira icyo gihe wari wadusize kuva muri sinema nari mbabaye pe menya n'abantu bampamagaye ndabyibuka ngo nyine nababwiye ko nyine ntahari kuko numvaga ngiye kuva muri sinema pe ariko nanone nibuka ibyiza nagiriyemo buriya ndi umuntu urekonesa ibyiza kuruta akantu gato kabaye nibutse ibyiza nagiriyemo nibuka bya bihe byabyo nibuka ibintu byinshi sinema nayigiyemo umugisha cyane
ibintu urabyibagirwa. Okay, ni fresh bya atari. Hanyuma muri sinema igihe winjiragamo amafaranga ntabwo yari menshi cyane nubwo wayabonye, ahubwo havugwaga cyane cyane ruswa. Bisaba ku bana b'abakobwa ruswa yari ishingiye ku gitsina kugira ngo abantu bakwemere gukina muri filime runaka. Kiriya gihe ugereranyije n'uyu munsi amafaranga ya sinema imeze gute? Byarashize ibyo bintu cyangwa n'ibyabayeho n'ibyavugwaga gusa? Njyewe wenda ninjiramo ntabwo byari bihari cyane kuko baranatwingingaga. Hari hari yasura ivuga ngo umwana w'umukobwa akurikira kuririmba no gukina filimi byari bimeze nk'aho imbura amplisine no kumva ngo ni imburamukoro, kandi twebwe ntabwo ari uko ari imburamukoro no kwigira uturara. Yego, wabuze iki? Umwana nkawe wize ibiki n'ibiki byose nabona dukana barabimbwiraga kamkata ariko se koko muganga nyine ukumva nyine biragize ariko ya mpano igupushinga twebwe ntago bigeze ntago byigeze kumubiba nyeka ko ninjiramo ntago byari bihari ariko nyuma bigeze hagati narabyumvishe. Okay, narabyumvishe pe kuri bagenzi banjye ngewe ngira impano yo kuba gana abantu mu kazi gatandukanye banyisanzuraho tukaganira. Nagiriwe n'umugisha muri Nuza Cinema bantura mera nk'aho ndi nk'umusosiyali kubafasha mu bijyanye n'imibereho ya kamere yo kwakira abarwayi. Ese ubizi? Okay, bindi bakazajya nyine nisanga ku bantu nkamenya uburwayi bimeze bite, noneho nyuma baba open bakazajya bambwira byabagaho ariko bikabaho mu ibanga. Kureka kenshi byabaga ku bantu batari abana ugasanga nk'uko ungana ntabwo ndi umuntu wowe ushobora kunyaka ndi ruswa ngo njye hanze mbivuga cyangwa ndi mukuru tuba twabyumvikana. Yes, ndi buterwe n'ipfu ntabwo mfashe ku ngufu ariko nabikoze hari icyo ugamije. Yego, hari icyo ndi kugushakaho. Yego, hanyuma ndabikoze rimwe na rimwe wenda na ya serivisi ntabwo yimaye bikaba aribwo bibatera ipfunwe ryo kumva kuki nabikoze simbole ya serivisi. Yego, rimwe na rimwe cyane ya filime ntihitinga. Yego, ntanamenyekanisha ugasanga rimwe na rimwe biteye agahinda ariko nanone watekereza imyaka ye ko atigeze afatwa ku ngufu none ugasanga byari biha byaraje. Okay, byaraje ako nako nagira ngo nkamenyeho gatoya. Hanyuma uko imyaka igenda yicuma wagiye ugaragara no muri filime zitandukanye zakugize icyamamare. Ubuzima bwa Kirenga Viri Burasirazuba akaza kuba icyamamare. Uyu munsi ubuzima bwawe nk'umuntu w'icyamamare ntibwahindutse? Dushushanyiriza uburyo ugerageza kubamo hanze, hari aho twajyanira abizi abaturage ukabona barashaka kugusuhuza. Kantengwa wacu rwose turagukunda, Kantengwa ari ahantu rwose ukina neza. You see, ubuzima bwa gistar ntabwo bwabanje kukugora kububamo? Njyewe rero ntabwo bwangoye pe. Njye n'ubundi muri kamera yanjye ngira sociabilite nyine. Yego, ntabwo byize bingora kuko sha eminaba nkubeshye pe, gusa ahubwo ndabyishimira. Wow, ndabifiringa njyewe pe. Ntabwo ndi wa muntu uvuga ngo ntabwo nakora iki kubera hari abantu, kuko abo bantu ntabwo ari ikosa guhura nabo. Njyewe ubwo mba numva ni byiza nanabahoberesha, si byo se? Nyine umuntu ukabahobera ukavuga uti rezilita z'ibyo dukora. Njyewe filimi ndayikina rimwe na rimwe nkaba nanayibona cyangwa sinanayibone cyangwa bizimwe zikajya mu festival cyangwa ariko rezilita nzibona muri wowe duhuye. Iyo duhuye nkabona ufite wa mutima, naba nakinye n'ibintu bitari byiza nk'ibyo ngibyo ukanyereka ko nabyatinze neza uti hari ahantu bavuga wawe narakiri, sibyo? Nibura ibyo nakoze none se mbayeho nihisha abantu namenye rezilita z'ibyo nakoze. Yego, njye ntabwo byigeze bimbangamira kuko njye nta nubwo ubuzima mbamo bwankundira, kuko niba ntari kuri seti ndi ngwenda mu bindi bijyanye na sinema ejo ndajya kwa muganga. Kwa muganga niho hantu haba abantu benshi, uhurira n'abantu benshi. None se naho ndahahunga ndeka akazi? Ntabwo bishoboka, ntabwo byakunda. Rero nemeye kububamo. Niyo duhuye nk'uku ku kazi hano ubusanga nyine baranabikunda, ngenda nabikunda kuko niyo mbahaye serivisi. Rimwe na rimwe bigitangira byajyaga bingora ugasanga niba tuvuga ndi nko muri konsiritasiyo
araje wenda agashaka kumvugisha nyine babaye benshi kurenza undi muryango urabizi haba urabashaka kuvugisha cyamama turajya kurura niwe se koko niwe nanasoka niwe ibintu nk'ibyo none ugasanga bahaje ari benshi none umurwayo uramuvugira natangiye kumvugisha ngo zikari wowe ngo naryajwe ntabwo aho kukubwira ububabare afite kumva nyine rimwe na rimwe bikanje nasoka koko ibintu byo ibintu byo muri sinema bijye birangira n'ininjira portail hano ko ndumuganga ako nyuma nza kubifinganda urabimenye turi kugenda tugana ku musozo bya sinema tubinyuzemo ubuto bwawe twabunyuzemo nifuza kukubaza wigeze kuva cyerukira umwana wigeze utekereza kuza mu filmier mu bwana bwawe wakuze wumva uzabiki mu bwana bwanjye mukana bwana baganza bumwubatsi cyango use no mwubatsira urabona ibintu bishya basore ibintu bikorwa na basore umufundi bintu hibyo niba nakurira ipoto nkamanika urutsinga nyine numvaga nshaka gukora ikintu abahungu bakora kucyo wagiye mu premier ikindi wanda nakundaga numvaga nzaba nk'umupolisi nkazajya hari ikintu kimbamo muri njyewe namaze kubona kari nk'impano yanjye cyango kuko uvuga ngo Imana yanzanye ku isi hari iki nk'iki ikintu kijyanye nko gufasha cyangwa sosiyare ibintu nk'ibyo ariko nyine umwana ubaganza aba nk'umupolisi nkazajya wenda mfasha abantu bagize ibibazo abapolisi hari ukuntu nabonaga bakora ibintu byiza si byo bafasha abantu noneho cyangwa akora ibintu by'akazi k'abagabo ifimiyere ukuntu nayijemo hari ukuntu nyine bura hari amasomo amwe natsinze muri secondaire birangira ariho bakujyanye ntago narabibonaga na mama umubyeyi wanjye yakoraga ahantu kuri hopitali zanjya kumusura no gutelefona abana b'inshuti zanjye hari telefone icyo gihe afite ariko nyikuba zanjya kumugemurira saa sita kugira ngo na telefone abana twigana turi muri vakansi bona abaganga ni byiza banyuraho ariko ntabwo nigeze mbitekereza cyane ariko nanisanze ndimo ndanabikunda cyane ibibazo by'amatsiko kugira ngo tunagane ku musozo amasaha arimo aragenda akura ni ryari kirenga yigeze ababara byatari mu buzima busanzwe apanda sinema apandiki ni ryari wigeze ubabara ukumva ubuzima burabwanze ubuzima bwa muntu ntabwo ubuzima ni ryari wababaye bikomeye ngewe akenshi mbabara iyo nabuze umuntu niga primaire nigeze mbabara hari akana kari agashuti kanjye kitabye imana ndababara cyane nanone njya mbabara iyo bambwiye hari nk'umuntu umbwiye isitwari ya muzehe wanjye papa wanjye mu kanya nashaka ko tugeraho ariko duhite tuyijyaho umuzehe wawe sorry ngo uce mu ijambo ariko nta kibazo reka nanshene kuri muzehe wawe ndimo ndategura ikiganiro abantu twaze tuganira barimo kumbwira bati kirenga buriya ntutahe utamubajije kuri muzehe kuko yari icyamamare yakinnye football yakinnye muri Rayon Sports yitwaga Kirenga Louis bamwitaga kayi kazina muri football nayo ngayo yakoresha bana we ntabwo bizi Kirenga Louis abantu baze kure yakinnye muri Rayon Sports iyi yakinnye no muri Standard ni bya kera urumva nabo mbere ya Jenoside yakinnye muri Standard ngo niba ngo nindi yitwa ngo Panthère Noire ni nka appel y'ubu ni nka appel y'umunsi nari Rayon Sports yakinnyemo yari umuzamu w'ikipe y'igihugu nyine yari umustari wa football cyane abantu wenda bakuru wenda nk'ababyeyi banyu yego cyangwa hari abantu benshi asanga nanjye icyo gihe nari ntabwo wari ntabwo mbyizeye hari memories umufiteho usibye ibyo bakubwiye yego wari ukiri umwana cyangwa nari nyiri umwana cyane yitabye Imana muri Jenoside yego nari nyiri umwana cyane kuko niyo mpamvu mbikubwira birambabaze numvishije amateka noneho nk'ubu ngubu hari igihe urumva kugirirwa umugisha wo kunyura ahantu abantu bakakumenya bakakubona usanga cyane nakira amakuru ye cyane n'ingiye baya muri famiye yose kuko n'ingiye babona cyane noneho ikindi bavuga ko twasaga yansigiye izina rye Kirenga twarasaga noneho no mu rugo bavuga ko imico wari umwana wa kangahe wa gatanu muri bangahe muri batandatu ariko ubanziriza bucuri
ubu hasigaye bangahe muracyari muracyuzuye babiri barapfuye muri Jenoside bitabye Imana muri Jenoside abakuru kuri wowe bakuru kuri njyewe yego bakuru kuri njyewe sorry ndimo ndagusubiza inyuma ariko ntakunda uraza kubibamo agusigira agusigira isura ye agusigira izina rye karakteri mbese ubundi na mama yavuze ati umva ubundi kirenga ni wowe wasigaye rero iyi niho binsubiza inyuma ngatekereza yaba ibyo ngibyo yaba ariko nta yindi choice wari ufite ariko ikiza nuko benshi bakubona bakakwibukiraho muze bari byo kwishimira wow kuba ari nayo yarabaye umukinnyi ukomeye mu gihugu hose bibuka nigeze hari abashuti banjye tujya tuganira bari bagafite ubokera bigeze no kubimbwiraho ni nayo mpamvu ejo umuntu yabinyibukije ndavuga wow nzongera mbimubaze hari amafoto ye cyangwa se memories ziwe ujye ugira ujye ureba ujye winjiye mu kuvuga uti wavuze hari make twagiye ntabwo twigeze tubasha kugira kuko ameshi barayatwaye nko mu gihe cya Jenoside n'ahandi hatandukanye biza abakinnyi abantu benshi bafite amafoto yabo bitandukanye rero ahubwo umuntu ukurikirana iki kiganiro mbisabire umuntu ukurikirana iki kiganiro hari ababiri hanze n'abari mu Rwanda cyane cyane abari bakundaga football icyo gihe yego ufite rwose amafoto ya kirengaruwe azamba bari yayangezeho wow yaba nkoreye kuko nta mafoto ye dufite cyane dufite make kera hari ibintu nabonye hari najyaga mbona hari amafoto dufite bamuvoma amazi yafataga mu izamu sinzi niba batari sinzi barakinaga bakazana ibintu nta protection bari bafite bari kumuvoma amazi muri articulation ibintu nk'ibyo nyine utwo ngutwo turahari ariko mu by'ukuri cyangwa ugasanga nk'amwe abanyamakuru harimo umuyakora siporo afite nk'ibyegera yakoze ibyegeranye n'ibiki akarambwira ati mfite udufoto twa papa bakatunyima ndabisabe basi uyafite azame nkore kopi nyimusubize nta kibazo niyo nakora kopi nkayasigarana wow busabe bwawe ni nk'itegeko ku bareyo ku bantu babaye mu muryango wa football hano mu Rwanda tuze kugerageza abanyamakuru ba kera hari abakinanye nawe hari abakinanye nawe mujya muganira mubasha kuganira bakakubwira kirenga wa football ko yari ameze cyane abenshi ariko bari hanze yego nigeze no kumva Regis Muramira aramuzi cyane. Regis yanyimye n'amafoto. Regis wanyimye amafoto. Azayafite. Wenda niwe yamusabye. Naramusabye. Arafite ki Regis? Umva arafite ndabizi. Igeze anzanira na CD yakoze. Anzanira ku bitaro ahantu nakoraga kuri hopitali. Yego. Turavugana ageze ngo nta nubwo nyigo arasubirayo. Tako yarakinaga yenda ntabyibuke. Regis turagusabye uze gushaka ukuntu wabonana na Kirenga fi. Umuhe memories za papa we ni fresh byatari. N'abandi ni ababa hanze bakunda kunyandikira. Abapapa bangana nka urumva. Akambwira umuzi wawe twakinanye hari n'abambwira ati ubundi mu gihugu kinini ni papa wahangijije byagenze gutya na gutya yagiraga nawe umutima wo gufasha abantu ndabizi kubona aranshimiye papa wawe niwe wangije muri iki gihugu kinini n'ibiki basi niba mufite udufoto twe ndabingiye cyo basi okay ni good byibuze wakuranye umutima wo gukunda football kubera ko muzehe niyo yakinaga wigeze ukunda football Fani zihe kipe? Fani Rio. Kwera Rio yakina ubwo. Cyokora. Icyo of course nk'umunyarwanda amavubi ni nk'itegeko. Nayo yakinnyemo. Yene yakinnyemo. Noneho kuko muzehe yitabye Imana yakinaga muri Rio. Yego. Icyo gihe yakina yo mu kinyo Rio Sport. Yego. Niyo kipe nyine yarangirije mu buzima bwe. Yego. Ngomba kuyifana ni nk'itegeko. Wow. Ndayifana n'abari barabizi dufite ama club menshi cyane musanzu kibiri uri gitanga nge ibi gusa ujye narenze abareyo oya mba muri senior yitwa senior gikundi fan club ni n'igihe cyiza cyo kugira ngo abayobozi ba Rayon Sport bajye bamenya n'abana b'abakinnyi babo bahozeho kuva kera ngira ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport bukwiye kuba bukwegera mu nabwo bukabika izo data kubera ko uyu munsi mberetse umuvumo nka mama
we afite memoire cyane umva nizo turajya dutera ubundi ajya bitubwira ikintu ubwire ko iminsi yavuba nzaza kumusura ikintu bajyaga bambaranga iniforme barenjoyingaga kiriya gihe ngo akavuga ngo nambikaga abana kwambara imyenda ya ekipe tukajya nyine ni ubuzima nawe enjoyinze mu gihe cye yari umugore w'umustar yego akavuga rano ukuntu kirenga bakogwa ibyo bintu mama bisekeje arabitubwira nakibazo okay nyine bamufanaga kirenga urukumba urumva niba mwarasaga niba mwarasaga ari boga Mama arabitubwira tugaseka ko akatubwira ukuntu nyine byatangiye asa nk'ubifuhira nyuma akamenya ko ari ubusitari ugakobwa kare muri stade kirenga uyu munsi ura kumva arababa ako nyuma aza kubimenyera ubwo buzi nyuma abibamo yabimbwiraga abonye nanjye ninjiye mu showbiz yego utangiye kubicyamama ambwira nawe ubuzima nyine kuntu byatangiye bimugora okay ariko avuga ati urabimenyera ati nageze ndabimenyera wow fresh byatari papa wawe tugize umwanya cyane wo kumuganiraho ni no kumuha icyubahiro by the way ni nabwo buryo bwiza bwo celebrating life yiwe yagize uyu munsi iyo tumuganiriye nkanjye nawe na mama wawe tuzagira igihe ndatwicare nawe tuganire tumubazeho nibwo buryo bwiza bwo celebrating icyamamare uwo ari we wese kumuganiraho kuganira ku bigwi bye nibwo buryo bwiza bwo kwizihiza ubuzima yagize turi kugana ku musozo rero. Tatubazo tubiri ntago bigoye. Okay. Kirenga Fina, uyu munsi umuntu agusohokanye hariho hose. Hariho hose. Yego. Ni iki kintu wishimira ko ya donc kitabura kuri ku meza yawe ugiye gufungura. Agafi buriya ni fresh. Ni igitoki. Ni fresh. Ifi ni igitoki. Icyo kunywa? Ubundi nkunda amata cyangwa icyayi amata ndabikunda. Ariko iyo nasohotse ji akaji ni fresh. N'agafi ni igitoki. Ubwo nyine kuri birthday ubwo bantu babaye bumva bagutegurira agafi n'agatoki. So hanyuma ni he hantu hakuryohera gusohokera? Umuntu aramutse avuze ati njye ndashaka kuzasohoka na Kirenga uyu munsi hari umuntu ushobora kuba yarakinanye na Muzehe hari umuntu ushobora kuba akuzi ikera ukiri umwana uvuga ati wa mwana wa Muzehe ndashaka kumutembereza agafiko yakumvise ahubwo azakarira hehe ni he hantu ukunda gusohokera ni mu ishyamba ni muri parke ni kuri piscine ni ku mazi magari ku mazi ariko nanone nkunda gusohokera ahantu hameze ho gukampinga yego akampinga ku nkengero z'amazi mugacana igishyito mukagigana igishyito urakizi hari abantu benshi umuriro yego mukoto mukawuganiriraho yego muri benshi cyangwa niyo mwa muri bangahe it's okay hari umuriro muri babiri rega hari umuriro haye hari muri kuganira ku haratuzi iki turaho ngaho byatari ukunda umuziki ndabizi turacyari mu bibazo by'amatsiko ntabwo ari byinshi humura mu muziki ni uwuhe muhanzi ukunda cyane yaba mu rwanda no hanze yarwo mu rwanda ndabakunda ni benshi ntabwo nshaka mu rwanda kugira umvuga hanze nkunda hari umunigeriya witwa John Drill ndamukunda pe umukundira iki nkunda melodi nkunda ijwi rye agira ijwi ryiza cyane noneho nkunda na composition ukuntu akompoze ikindi cy'umwihariko mukundira kunda agira amagambo yubaka imitima y'abantu wenda apari yize urukundo agira izindi ndirimbo yandika nyine uba wumva ari ubuzima ari ugufasha umutima y'abantu nkunda ubundi njye mu buzima nkunda umuntu ugira ikintu afasha mugenzi we support icyo wakora cyose kugira mugenzi wawe yubaka umutima John Drill umva ndamukunda cyane kirenga iyo yambaye neza aba yambaye gute sa depa n'ahantu ndi okay tubarugiye muri party hahiye muri pati akagapati gasanzwe berwa n'udukanzu ndabizi ko udukanzu tumbera rero ugomba kukambara akanzu kari kuri taye pe agakanzu kari kuri taye fureshi nubwo nandeshya gutya n'agahayihizi hanyuma umusore wambaye neza kuri wowe umusore uberewe
nakwemvise kuri dine ndashaka ko tuza kujyana kuri dine byansaba kuza nambaye gute kujya ngo ubone ko mberewe ubundi muri rusange nkunda udu imyenda yegereye umunsi ake nyine itavu udu small size small size nkunda tavuga nka gutya ibyo nende ndimo ndareba ngo nkubwire nka gutya cyana kosoraho gake nago ngutesa abantu abantu nago bari kubireba so no du small size eh go kabisa akantu kamwegereye fresh ariko none utifunze cyane ubona woroheje ibintu nyine ake musore iboga ari kuri wowe numeze gute physical appearance kwera ko iyo mvuze gukunda niki unzane ngo nkunda hazanamo philosophy umusore iboga ari kuri wowe nusa gute physical appearance iboga ari nyine bari iboga ehe gute nyine ko dukunda bitandukanye ikibazo mbabarira urimo nashaka kwita urimo najya utiteranya ntaro wabwiye ko ari iboga ari bitemeranya n'umutima next dutaru okay good ngayo nguko rero ni kirenga twaganiraga tugeze ku iboga ari biranga koko sha kuvuga ugasanga rwabwiye ko ari iboga akavuga ati none se kwambeshye kwambeshye wanje ariko ntacyo wamubwiza ukuri wamubwira uti ntakunde oya oya nanone ibyo nasura gumye umubeshye musoye iboga nyine ni iboga rero wese ni iboga ari kugitike ake ni iboga ari kugitike kirenga rero wakoze cyane kutuganiriza n'amahirwe ko kugira muri sinema umuntu ukora akazi ko kutwitaho mu buzima bwa buri munsi ari kugakina na sinema ah bayo ukaba n'umukobwa wa kirenga byiyongereyeho uyu munsi twavivi wakoze cyane kutuganiriza nakoze namwe.